Nimena official muri gahunda y'amakuru agezweho tugiye guhera kuri ino nkuru ifite umutwe ugira uti gufata FDLR nk'itariho uba wirengagije amateka y'u Rwanda. Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yatangaje ko umuntu wirengagiza ko umutwe w'iterabwoba wa FDLR utariho kandi uteje ibibazo aba yirengagije amateka y'u Rwanda. Yavuze ko ibyo u Rwanda rutazabyihanganira na gato, anasaba ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iwucumbikiye imenya gukemura ibibazo by'umutekano wayo ikareka kubyegeka ku Rwanda. Yabigarutseho kuri uyu wa gatandatu tariki ya 15 Gashyantare 2025 mu nama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bo mu muryango wa Afurika yunze ubumwe irimo kubera muri Ethiopia yiga ku mutekano muke uri mu burasirazuba bwa Kongo. Umukuru w'igihugu yerekanye ko hari abantu bahora bashinja u Rwanda kuba nyirabayazana mu kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho gushaka umuti urambye wacyo. Yagize ati iyo gukinira ku gushinja abandi imbwirwaruhame, kubeshya no kutagira isoni ari byo byakemura ikibazo cyari kuba cyararangiye kera, ntabwo twari kuba tugifite iki kibazo. Hari abantu babeshya nta mpamvu. FDLR ishobora ite kutabaho mu bitekerezo by'abantu bamwe, cyangwa se kuki ari ikintu kigomba gufatwa nk'aho nta gaciro gifite? Perezida yongeyeho ati iyo uyifata nk'ibintu byoroshye ubu bifata nk'aho nta gaciro bifite mu mateka yanjye, kandi sinzabyemera ntacyo bitwaye uwo ari we wese. Perezida Kagame yashimangiye ko u Rwanda ntawe ruzategereza ngo arugenere uko rubaho. Yagize ati sinshaka impuhwe z'umuntu uwo ari we wese muri iki cyumba kugira ngo ampe uburenganzira bwo kubaho cyangwa ngo abantu banjye babeho. Oya rwose, nzabaho uko ari uburenganzira bwanjye. Yakomeje avuga ati uyu numva abantu bavuga ibintu mbaza nti ni ryari Kongo izemera inshingano z'akaga kayo? Kuki Kongo yiyumvisha ko ibibazo byayo byose biva hanze ku buryo buri gihe ishakira ibisubizo ahandi? Ubu u Rwanda nta sano rufitanye n'ibibazo bya Kongo, dufite ibibazo byacu byo gukemura. Kongo ni nini cyane ku buryo itashobora guterurwa n'u Rwanda. Yongera ati nk'uko nabibabwiye turi mu gihugu gito, turi igihugu gikennye, ariko ku bijyanye no kugira uburenganzira bwo kubaho ntimuzigere mukora ikosa ryo kuyitiranya. Sinzabisaba umuntu uwo ari we wese. Umutwe wa FDLR ugizwe na bamwe mu bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 umaze imyaka isaga 30 mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ifatanya n'igisirikare cy'iki gihugu ndetse n'ingabo za FARDC n'indi mitwe y'ingabo z'u Burundi n'abacanshuro gukomeza kurwana M23 mu mutwe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinja gukorana n'u Rwanda. Leta y'u Rwanda yakanye kenshi ibyo birego bya Kongo ivuga ko bituruka ku buyobozi bwayo bwihunza inshingano zo kubikemura. U Rwanda kandi rushinja Kongo kuba ifatanya na FDLR iyiha intwaro n'ibindi bikoresho, kandi uyu mutwe wakunze kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda aho byahitanye ubuzima bw'abatari bake. Kuva M23 yatangira intambara yo kurwanira uburenganzira bwa bene wabo bo mu bwoko bw'Abatutsi mu ntara Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo bicwa n'igisirikare cya Kongo na FDLR, umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wajemo agatotsi. U Rwanda rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi kandi ruvuga ko ruzazikuraho ari uko bafashe Kongo igenera FDLR bwavuyeho, kandi icyo gihugu kigahagarika umugambi wacyo wo gushaka gutera u Rwanda ikabigaragaza. Turacyari mu makuru hano ku Mena official, tujye gukomereza mu karere ka Nyamasheke aho impanuka y'imodoka yakomerekeje abantu 6. Impanuka y'imodoka yo mu bwoko bwa Dongfeng ifite plaque RAH 671F yagonganye na Toyota Coaster ifite plaque RAC 793Q. Abantu 6 bari muri Coaster barakomereka. Iyo mpanuka yabereye mu mudugudu wa Gabiro, akagari ka Kagarama, umurenge wa Mahembe, akarere ka Nyamasheke, mu muhanda wa Kivu Belt. Imodoka yo mu bwoko bwa Dongfeng yavaga mu isantere y'ubucuruzi ya Mugonero yerekeza mu ya Karengera itwaye n'umushoferi witwa Munezero Emmanuel, naho Coaster yavaga Rusizi yerekeza Rubavu itwaye umushoferi witwa Ntigengwa Innocent. Wari uri aho iyo mpanuka yabereye
wavuganye n'Imvaho Nshya yavuze ko iyi Dongfeng ikimara kugonga iriya kwasiteri hakomeretse batandatu. Ati hahise hakomereka bidakabije batandatu bari muri kwasiteri, iyo kwasiteri irangirika mu ruhande rw'imbere, Dongfeng igongwa mu rubavu. Mu by'ukuri ni amahirwe akomeye cyane abashoferi bombi bagize, kuko uburyo impanuka yari imeze yari guhitana benshi, ariko bakomereka badiye batandatu gusa batari cyane. Umwe mu bari muri kwasiteri yagize ati yadukubise ku bw'amahirwe ntihagira uhasiga ubuzima, batandatu twari kumwe bahise bakomereka, ariko kuko bitari bikomeye cyane twahise duhabwa iyindi modoka nabo turajyana. Buri wese avuga ko aho yakererwa yihangana akaza kujya ku ivuriro ryegereye aho aviramo. Umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SP Emmanuel Kayigi yabwiye Imvaho Nshya ko abagenzi batandatu bakomeretse byoroheje byatumye bakomezanya urugendo n'abandi aho indi modoka iziye. Ati impanuka yatewe no kutaringaniza umuvuduko byakozwe n'uwari utwaye Dongfeng. Yakomeje agira ati tuributsa abatwara imodoka gutwararika igihe bari mu muhanda birinda umuvuduko n'uburangare. Reka dukomereze amakuru yacu kuri ino nkuru igira iti M23 yasabye ingabo z'u Burundi guhita ziva ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umutwe wa M23 wasabye ingabo z'u Burundi kuva byihuse ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko ziri mu iki gihugu mu buryo budakwiye. Ingabo z'u Burundi zabisabwe n'umuvugizi wa M23 mu bya politiki Lawrence Kanyuka mu itangazo yasohoye kuri wa gatandatu tariki 15 Gashyantare 2025, cyane nyuma y'uko uriya mutwe ku wa gatanu wigaruriye uduce dutandukanye two mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo turi mu mujyi wa Bukavu n'ikibuga cy'indege cya Kavumu nyuma yo kwihirikana ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa zirimo n'iz'abarundi. Kuri ubu amakuru avuga ko nyuma y'ifatwa rya Bukavu ingabo zirimo iz'abarundi zahise zihungira mu bice bitandukanye biri mu mujyi wa Uvira no mu bindi bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo. M23 mu itangazo ry'umuvugizi wayo yasabye izi ngabo gusubira mu gihugu cyazo. Ati AFC M23 irasaba nanone ingabo z'u Burundi guhita ziva ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko mu duce twa Nkomo, Nyangenzi, ikibaya cya Rusizi no mu nkengero zaho kuva zaburiraho ntibikwiye, bityo zikwiye gusubira iwabo mu Burundi. M23 yunzemo ko ibikorwa bya gisirikare ingabo z'u Burundi zakoreye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byaranzwe n'ubwicanyi bushingiye ku bwoko ndetse banateza ibibazo mu baturage b'Abanyekongo. M23 ivuga ko ari itegeko ko ingabo z'u Burundi ziva ku butaka bwa Kongo. Usibye ubwicanyi, mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu umuvugizi w'igisirikare cya M23 Lt Col Wiringoma yashinje ingabo z'u Burundi n'iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukorera ubusahuzi mu mujyi wa Bukavu ndetse no gusenya ibikorwa bitandukanye bibubarizwamo. Reka dukomereze n'amakuru yacu kuri ino nkuru nayo n'ubundi ifite ihuriro na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni inkuru ifite umutwe ugira uti General Makenga yasuye ku ikosa abasirikare ba FARDC bishyikirije M23. Iyi nkuru rero turi buze kuyisanga ku kinyamakuru ubwiza.com. Umugaba mukuru w'ingabo za M23 General Major Sultan Makenga ku wa kane yasuye abasirikare bo mu ngabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kwezi gushize bishyikirije uriya mutwe. Mu mpera za Mutarama 2025 nibwo aba basirikare bishyikirije M23 bari bahanganye nayo mu mirwano nyuma yo kubaha mu gihe ntarengwa cyo kuba bashyize intwaro hasi ubwo yarimo yitegura gufata umujyi wa Goma. Kuri ubu aba basirikare bajyanwe mu kigo cya gisirikare cya Rumanga giherereye muri teritwari ya Rucuru, aho batangiye guhererwa imyitozo ya gisirikare mbere yo kwinjizwa mu gisirikare cya M23. Ku wa kane tariki ya 13 Gashyantare nibwo General Makenga yasuye bariya basirikare. Mu butumwa uyu general yabahaye yabateguje ko M23 igiye kubahugura mu rwego rwo kubavanamo ubugoryi bwose Tshisekedi yabashyizemo burimo ivangura, ubujura no kunywa ibiyobyabwenge. Yakomeje agira ati mwishyikirije abavandimwe banyu, mufatwa n'abavandimwe banyu b'Abanyekongo kubera ko mwaje hano gutyazwa, mukwiye kurangwa n'ikinyabupfura
nta musirikare udakwiye kurangwa n'ikinyabupfura. Igisirikare cya ARC kirashaka kubohora iki gihugu, kirashaka kubohora abanyekongo, turashaka kubatyaza muzakinjizwemo kugira ngo mubohore abanyekongo. Muriteguye? Jenerali Makenga yasabye bariya basirikare kuzakurikira neza abarimu bazabaha imyitozo kugira ngo bazabashe kwirukana ubutegetsi bwa Tshisekedi no kubaka igisirikare cy'abanyekongo bose. Reka dusoreze kuri ino nkuru ifite umutwe ugira uti Jenerali Muhoozi yemeje ko UPDF igiye gufata umujyi wa Bunia muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba yatangaje ko ingabo z'iki gihugu ziteganya kwigarurira umujyi wa Bunia mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bunia isanzwe ari umurwa mukuru w'intara ya Ituri. Jenerali Muhoozi yatangaje ko umugambi wo gufata uyu mujyi nyuma yo kugaragaza ko urimo gukorerwamo ubwicanyi buri kwibasira abaturage bo mu bwoko bw'Abahema. Ati nta kindi kintu nshaka kuvuga, amaraso yanjye arimo kwicirwa muri Bunia mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abantu banjye Abahima bari kugabwaho ibitero. Ibyo ni ibintu bibi cyane ku batari kugaba ibitero ku butaka bwanjye. Nta muntu n'umwe kuri iyi si ushobora kwica abantu banjye ngo yibwire ko bitazamugwa nabi. Uyu musirikare ni mu bundi butumwa yahaye ingabo ziri ku mujyi wa Bunia amasaha 24 yo kuba zamaze gushyira intwaro hasi. Ati mu bubasha mpabwa na Generali Yoweri Kaguta Museveni, umugaba w'ikirenga wa UPDF, ingabo zose ziri muri Bunia zihaye amasaha 24 yo kuba zamaze kurambika intwaro hanze. Nizitabikora tuzazifata nk'umwanzi tuzitere. Jenerali Muhoozi mu butumwa bwa gatatu yeruye ko UPDF igomba gufata uriya mujyi. Ati mu gihe cya vuba Bunia iraza kuba iri mu maboko ya UPDF. Jenerali Muhoozi yemeje ko ingabo za Uganda zigomba kwigarurira umujyi wa Bunia nyuma y'ubwicanyi bukabije bumaze igihe bukorerwamo. Ni ubwicanyi burimo ubwo mu ijoro ryo ku wa 10 rishyira ku ya 11 Gashyantare ubwo inyeshyamba za mutwe wa Kodeko zagabaga igitero muri teritwari ya Jugu zikica abaturage babarirwa muri 80. Amakuru avuga ko icyumweru gishize Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yemereye Uganda kohereza ingabo muri uriya mujyi, gusa iza kwisubiraho ku munota wa nyuma kuko umunyamakuru Andrew Mwenda wegereye ubutegetsi bw'i Kinshasa yabitangaje. Kuri ubu byitezweho ko Uganda igomba kohereza ingabo muri uriya mujyi ku mbaraga mu rwego rwo kurinda abaturage bakomeje kwicwa. Reka dusoreze aha ngaha rero, mukomeze mugire ibihe byiza cyane. Kuri mwe mwakanze subscribe, twongere mu yandi makuru ari buze kuba mu masaha ari buze kuza. Mukomeze mugire ibihe byiza cyane. Bye bye. Ndabibutsa ariko kugira ngo mukande subscribe ntaragenda, ndetse munakane no kuri like mutange n'ibitekerezo byanyu. Bye bye.